rebu bikoze yiko komera komera ndabona uzi imbaraga komera komera ntabwo nashobora kwe ntabwo nashobora guhagarara komera reka ngufate komera okay rugamba natuzane udutebe hano wicare umuterera agatebe hano yicare yabuze equilibre ngaho yicara hivyo Eva, do you want to eat? I'm busy. Do you want to eat? Okay. No, avuga ariko ndacyatitira. Uri yumva gute? Nyine ndatunguwe cyane. Ntabwo wari witeguye ko uyu munsi ibintu biri bu. None se ubwo nta nibyo nzi nta niki. Nta n'impamvu nsinzi. Nta nubwo yamvugishije uyu munsi ahubwo. Yego. Na mpamagaye ntiyanyitaba. None rebe bivuyemo kuba yanze kukwitaba. Oh, gusa ndabyishimiye nubwo binkanze. Akoze. Kubeki wikanze numvaga rugamba nima akubwira ati bimeze bite John meruka kuvugana. Urambwira ati none se tipo na mamage ntanyitabe nabyumvaga hanyuma arabwira ati ngwino nkwereke message anyoherereje. Utise kandi no hari cyo twapfuye kubatangiye kukandika. Ya nyine kenshi iyo ni nkunda nko gukora ikosa nkahita nisaza nkivumbura agatandikira rugamba ngo mushiki wawe ameze gute katari kunyitaba iki nanjye namuhamagaye nyine ntiyanyitaba ndibaza se hari ikintu twapfuye nkibaza nkumva kuva mu gitondo nta kosa nakoze nari ryo meruka gukora Hema kubera iki ubonye ino surprise cyangwa ino cake iriho ifoto y'umwana wanyu umwana wawe na John imfura yanyu kuki utiti ukaburaye ukabura amahoro ukagira ubwoba no kubera iki nyine ke iyo ufite umubebe warabyaranye n'umuntu mutegeranye mutari kumwe biba bigoye kumva ko yagutekerezaho akagukorera ikintu gitunguranye kandi adahari yego niyo mpamvu nyine misengira ubwoba gusa n'ibyishimo byinshi ntagara ubundi ubwoba ntabwo yari yarigeze kubwira ko hari abanyamakuru bazaza kukureba rikareka ibyise ntago yabi nta twigeze kutubivugana akambwira ngise ngo washobora gukora interview nkamwangiye ngira isoni ntago nabishobora none birangiye uyikoze umunsi wawe waramutsute ubundi tugwira ku munsi wari upanze uyu munsi nta buryo bundi njya mpanga umunsi uretse iyo mfite gahunda uyu munsi nta gahunda nari mfite nyine umunsi wanjye warupanze kubyuka ndera umwana umunsi ukira bukongera bugake kereka iyo mfite gahunda cyangwa hari icyo nteganya nibwo mpanga umunsi yego hanyuma John muheruka kuvugana ryari ibyo muheruka kuvugana ni ibihe ni iki duheruka kuvugana nijoro hano nka saa cyenda ya nka saa cyenda ariko twavuganaga bisanzwe ambaza umubebe gusa nyine mba mubwira ko mukumbuye buri munsi nicyo kintu kenshi nkunda kumubwira yego amaze igihe kingana iki atari mu Rwanda mutari kumwe yagiye mu kwa gatanu k'uyu mwaka washize yego nibwo yari amaze igihe kingana iki mu Rwanda amezi atatu byose birumvikana ko umukumbuye umubebe yavutse ahari cyangwa ntabwo yari ahari yo bafitanye kingana iki amezi atatu birumvikana ko uramukumbuye birumvikana ko urukumbuzi ni rwinshi sasa ndagira ngo nkubwire uburyo bino bintu byateguwe unamenye uburyo twakugambaniye utabizi yarambwiye ati nkunda umugore wanjye cyane arambwira ati ndumva nifuza kuzamukora surprise ndabizi atinya abanyamakuru atinya itangazamakuru ariko kubera ukuntu njya mbona uganiriza abantu ndabizi ko wowe uzamushobora
Ndavuga se ubundi wari usanzwe nzara ambwira ati nahawe nimero yawe n'umuntu tubana hano muri America w'inshuti yawe arayimparambira ngo kuko numvaga mbishaka numvaga ari wowe nshaka ko dukorana ukajya kunywa gukora surprise umugore wanje nti ndamaza se ni anniversaire ni cyangwa ati nta kintu na kimwe pe ntabwo ari anniversaire ahubwo ndagira ngo byibuze mukora aga surprise abone ko muzirikana abone ko mukunda arangije ndamwira none se tuzatwara iki tuzitwaza ati muzitwaza cake cake se tuzandikaho ngo John loves you cyangwa loves Eva tuzandika wicya ambwira ati rero buri abitewe n'ukuntu Eva mukunda yambyariye umwana mwiza ahubwo ndumva cake yazabiri ifoto y'umwana wacu durengi tugira uko uyibona rero nyine iyo ureba umwana wawe uko yabameze kose nta gushobora kumubona nabi cyangwa wenda surprise ukorewe n'umugabo kuba umukunda nta kintu cyabaturuka abo bantu babiri ushobora kubona nabi njye biranshimishije niyo mpamvu binteye amarira nkumva ndi gutitira cyane ya iyi foto usubona n'umwana wawe niwe abo bantu n'abahanga bakanjye kandi nayo imufoto yamaze kumwoza maze kumwoza ireba n'aka telefone ka matushi yidire n'agapfukamunwa Hanyuma, hindukiza gutya keki kuri kamera bayifate barebe kano gafoto. Aka gafoto rero kari kuri profile picture ya John. Ya John y'umugabo wawe. Ya babe. Hanyuma hari akandi gafoto yari yampaye, hari akandi gafoto yampaye ariko mbona aka ngaka niko byibuze karyoshye gasa neza umwana agaragara. Akandi gafoto yampaye umwana ari mu myenda hagaragara isura yonyine. Eh no ndabuga nari ka kangaka yambaye swime niko mbona keza kanamugaragaza hanyuma nawe urabona ariwe yego nokuri urabona ariwe aba bantu rero bakoze ino foto bita Peters Bakers ni abahanga cyane ni company isanzwe ikora amakeki urabazi eh nigeze kugerageza yo gukoresha keke barampenda ndabire barahenda kuko nabo bakunda nafite baby shower ndababaza kuri Instagram yabo mbona birahenze cyane ariko bakora ibintu byiza sana urumva kubera ko bakora ibintu byiza cyane niyo mpamvu nabo bahenda yes nabo bakuyibyiza cyane hanyuma nabifashishije ndababwira ni mbabarire muze gushushanya neza rwose neza uyu mubebe n'umubebe w'amezi atatu ariko urabona ko bagerageje uko bashobora uyo babikoze ni nabyo nuko nguka mesi Hanyuma rero John aho wibereye muri Leta Zunze z'Amerika reka twizere ko umeze neza hari ubutumwa yaduhaye rero tugomba kukugezaho bitari wenda kuri keke gusa yatubwiye ko agukunda cyane yavuze ati ntarindi jambo ryandutira ko nabwira Eva ko mukunda nkanamubwira ko yambyariye umwana mwiza kandi umwana yambyariye nawe ndamukunda ariko mbere yuko nkunda umwana nabanje gukunda Eva biza gutuma ampa umwana mwiza nk'uyu nguyu umwana wanyu yitwa nde ndaruhuye mpano Jesse Loxan yego nyine yamwisaye nyine umubebe wacu ntago twamwisa amazina ataravuka twamwite kwa muganga yanavutse byari bigoye cyane kuko naramuhamagaye nkambwiye se bebe kutama amazina y'umwana kuko twari nari naramwohereje amazina menshi ngo ahitemo nanjye nyine numva wenda namuhoba uburenganzira akamwita gusa nanjye maze kumubyara niba ari urukundo rwahise ruza numvise nanjye nshaka kumwita we amwitaye nanjye nyine mpita nkubitira yanjye kwa muga yamwise mpano Jesse yes umwita nde nanjye mpita muhi izina rya se nyine ndaruhuye Roxane aba bayane ni ukuvuga ngo ndaruhuye ni amazina hitwa ndaruhuye John yabyakiriye ate kumva ko we yari yasa nk'uwahunze amazina ye akumva none umudamu wewe ahisagarura amazina ye mu nyine yajyaga mbwira se bebe twakwise umwana izina ryanjye nk'umwiki izina cyawe ni kibi umwana uvutse muri 2020 kumwita ndaruhuye mwumva nyine bizamurakaza nkumva nazibabariza umwana mu gihe kizaza gusa nyine burya iyo ubyaye kwabona umubebe uba wibwira ko wenda ari ukunda cyane ariko usigara na se umukunda nibajije muhaye impano y'umwana ese kuki ni impano y'izina yo ntarimo mpitamo nyine kuri muha kugira ngo munezeze aboneke ibyo nyine kuba yitwa ndaruhuye ntapfunwe binteye byaramushimishije cyane byaranabimbwiye ko yishimye ubu mu mazina y'umwana yose rero nayahe
yose ayo ari ku byangombwa cyangwa ari nyine nayo ngaye ndaruhuye mpano Jesse Loxan uyu mwana numenya mugisha koko uyu mwana umenya zakura twika oya kuko ababyeyi bino baratwika oya none se ubu ngo waruzi kino surprise hari nta nubwo nabitekerezaga kuko ariturije ntago ibi nabikekaga yaranyandikiye rero arambwira ati rwose Eva ndamukunda ndifuza kumukorera agasurprise arambwira ati mbakure ntago nari mbizi ko aba muri Amerika kuko mbere kubera akazi kenshi hari igihe umuntu akwandikira message z'ukazibona utinze wenda na namwiseguraho yarabanje aranyandikira message ze sinazibona aho nziboneye musubiza nanjye ngenda musubiza umugenda mu kugaruka inyuma nsanga afite ama message menshi sinabyibuka kugeraho nanyuze kuri wa muntu nanone wamuhaye nimero yanjye ndambwira ni ongera umbwirire wa musore cyangwa wa mugabo anyandikire nongere mbone nimero ye akimara kunyandikira nise savinga nimero ye dutangira kuvugana nuvuga ngo ibi byose tugukoreye ntabwo tubipanze hagati y'iminsi irenze itatu ni nk'ibiri baye myinshi yaba ari ibiri kuko we yarazi ko nshobora kuzabikora muri weekend ambwira nti ntampamvu reka tubikore vuba aranje yambwira ati nange madam nambwiye ko ari abantu bazaza kumusura muri famiye mujijisha niko narimbiza ahubwo namuhamagaye nyine nenda kumwishuza abo bantu yarembwiye ko bazaza saa 5 cyangwa saa 4 mbona ntanyitabye kandi akazi kose yaba arimo kose aranyitaba nkabibona kahuze uko biri kose ntagajyanga kunyitaba yego sinibazaga rero impamvu atanyitaba niyo mpamvu wari urimo kubwira rugamba ngo none niriye kosa nakoze niriye kosa nakoze ko niri waha niriwe mu mirimo umwana adashonje atarize nyine ndari binyobeye niyo mpamvu nanjye narinje nje gusoma message hanyuma tuba turagufasha ayewe ntabwo biba byoroshye ayibamba ayibamba nagira ngo utubwire urukundo cyangwa se urushako rw'abantu batari kumwe hari abantu batari batumva wenda ubwo buremere n'uburyo urwo rukundo ruba rukomeye cyane kuba wabana n'umuntu mugakora ubukwe mukagira naho kubyara umwana nk'uyu nguyu ariko mutabana atari kwa kutabana ko kuba mwaratandukanye ahubwo ari ubuzima ugasanga umwe yagiye gushakira ubuzima ibunaka n'undi asigara ibunaka n'urukundo rumeze gute n'umubano umeze gute n'ukuba ku rugo bimeze gute ntabwo biba byoroshye bisaba gukora cyane kuvugisha ukuri kwizera ni ibintu byinshi bisaba kuba wakora ikintu nyine ukamwereka ijana ku ijana kugira ngo ikintu cyose ukora waba wicaye agomba amenye ngo uricaye urahagaze ibyo ukora biragoye cyane ikintu cyose ukora nyine biba bisaba ngo haboneke ibimenyetso utange icyizere gihagije biragoye cyane kuruta uko waba ubana nawe hari ahantu wavuze ngo hari igihe ujya ukora amakosa amwe mu makosa ukunda gukora gihe nakakurakarira naye yaya nkunda kwivumbura nkivumbura se habaye iki nyine si zari nigiye mubwira wenda ngo nkorere iki kintu nyine nkunda ngira abashuti banjye bacuruza imyenda iyo mbonye apostinze ikintu mpita nyifata nka kimwohereza ngo nshake uyu mwenda nshake uru rukweto kuko nta kindi kintu ngira musaba ibindi byose yarabimpaye akambwiye se kubera icyo ukunda ko nta hantu ikunda kujya ku cyo bumva ukunda imyenda none nakumva adahise abyemera ako kanya nkahita nivumbura nkisaza kandi arabyanga ariko ste nkakomeza nkabikora rero arabyanga nicyo kintu yanga ubwo ubwo akenshi birumvikana ko ari nayo makosa igurwamo wenda niyo yonyine oya ntayo pe ntabwo ajya kubura ku murongo yesi yashobora kumbura ngiye nko mu cyumba cyangwa nkunda gukuraho network bikamubabaza ibintu niba bikubwiye ngo bimbaze ibyo ngibyo nibyo bintu yanga ntajyana namusobanurira nkunda no iyo nk'iyo mukubye tukarakaranya nkamukupa hari isaza cyane gahunda se imeze gute gahunda ni ugukomeza kwibera muri Amerika cyangwa igihe kizagira agaruke ese we hari gahunda yo kuba wamusanga muri Amerika byifashe bite kugaruka hazagaruka ntago navuga ngo kumusangayo ngiye aho azaba niho nzaba niyifuza ko tuzaba mu Rwanda azaza tuhabe Burundi tuzahaba niyifuza ko musanga nabwo nzamusanga cy'ingenzi nuko nzaba ndi kumwe nawe yego abantu wenda bakurikiye kino kiganiro cyangwa ino nkuru ndagira ngo ubasangizeho gatoya ku nkuru yanyu y'urukundo wamenyanye gute na John mwakundanye gute
kugera naho mukore mukoze ubukwe twahuri twari twasohotse ntari ubwo ngewe twari tuziranye hari mushuti we nyine wajyaga umupostinga cyane akavu rimwe arambwira ngo hari umushuti wanje naramuhamagara arambwira ndi ku Gikanombe ngo hari umushuti wanje uzaza mu Rwanda ngo ngiye kumushakira inzu birarangira nyine ngiye yabaga mu Rwanda oya nta nubwo ibyo amakuru ye nari inyazi numvaga ngo hari umushuti ngo uzaza mu Rwanda simbyiteho umunsi tujya guhura hari kuri anniversaire ya Rugamba tariki 22 z'ukwa kabiri muhe mwaka 2020 yeah Nari ndi muri anniversaire ya Rugamba ari njye nawe turi kumwe turi gusangira uwo tipe yitwa Hassan arampamagara hari bwari bwije cyane ari nka saa saba arambwira wambabariye ukaza tukabonana ndi kumwe na mushuti wanjye turi kwishima turi abantu benshi waza ukatujoininga nta kibazo numvaga ntabishaka kuko Rugamba twari dufitanye ibihe Jiza brat ni inshuti yanjye cyane cyane tuba tuganira nyine ibintu byose tuba dufite byinshi byo kuvuga numva nta musiga hatangira kuza abantu b'inshuti ze nabo mbona nyine barambihiye ndavuga se kubera iki nta kwigiraho nga ariko mbere yo kuhajya John yafashe telefone yo mu tipe aramvugisha nani umunsi nzi nibagirwa ukuntu yanyitabye yego yakwitabye gute Hey baby, this is John. Banza John atwika. Nyine banza ko ari nko kunkurura kugira ngo bitsaze ngiye kumureya ngo this is John. Yiriye birenze nyine nanjye muri iyo minsi nta kintu nasigaga nta nicyo nasangaga nari single nta muntu umbwira ngo ndagiye uretse Rugamba ndamubwira okay ndaje nkurebye noneho Hassan arambwiye nyine ya yari yiyemeye cyane ngo nyine ngo Hassan ngo ndizera ngo mwavuganye ngo ngiye ngo ndashaka abantu benshi ngo twishimane ngo nta bintu ngo bindi Okay numva ibyambwira birumvikana niba ari ukwishima nanjye aho ndi kwishima nsaba Rugamba ko twajyana Rugamba arabyanga arambwira ngo sinasiga abantu bari hano ndamwira okay nta kibazo ndigendera noneho ngezeyo no bari bambeshye ngo barantegera taxi ntegereza taxi ndayibura nurira moto ndagenda cercle ngezeyo nsanga Hassan kuri protaye ndinjira noneho ngerayo ndabose wa muji wa mama gaye nasanze ari kumwe n'umukobwa jeze ariko this is John this is John ndabose okay mita numva ko koko yashakaga karuko twishima gusa none haratangira nitwa John yavuga abandi bari bahari ngo this is my girlfriend my girlfriend yarari kumwe n'umukobwa bakundana nyine yaje bakundana noneho ndavuga ho nta kibazo banzanira icyo kunywa turakomeza turishima turabyina nyine uwo mu girlfriend wakenera ko bataha nyine John amaze kwishima mbona ibintu ari sawa noneho mu girlfriend we nyine ngo yarafite ubukwe mu gitondo akenera ko bataha girlfriend we yarafite ubukwe agomba kwatendinga mu gitondo kandi agomba kugenda adasize umu boyfriend we nanjye ndavuga se noneho nyiri facture ko agiye ubu ndabigenda gute kandi bampamagaye kandi yambwiye ati eh this is John ngomba nyine ngomba kuza nyine gatwika mugani w'abantu noneho John aragenda ageze hirya niba aribuza ati wa mwana namagaye simusezeye bariko aragaruka ndamufata intoki nyine ndamwese kubera icyo ugiye kandi wampamagaye ko nyine niriye nk'umuntu uri singo urabyo ndagese ko ngiye kandi ari wampamagaye meze bitu ngo yango nta kibazo ngo nasize amafaranga ngo nasize amafaranga ngo wowe ngo ufate icyo ushaka ngo niba bishoboka ngo mu gitondo ngo waza ngo tukabonana ndavuga n'umujama yabansuzuguye afite girlfriend jyewe ndangije kwishima ngiwe kubera sike bita numva binandakaje numva si igisubizo cyiza mpaye nyine dusigana n'abashuti be babiri
nanje numva nyine birabishye kuko abantu bari bamaze no gutaha amasaha yakuze rugamba ari no kumpamagara mba ndatashye ugowe atahanye na girlfriend ndagira ngo tubwire uburyo waje gusimba rero girlfriend wabasanganye uyu munsi ukaba wicaye mu mutima wa John ni ibintu bitumvikana ariko nyine byarabaye naratashye dutaha mu gito twatashye bitinze cyane mu gitondo nka saa 12 telefone ya Hassan itangira kumpamagara John ntago yari afite nimero y'inyarwanda irampamagara hamwe nyine ubatashye utinze ufite ibitotsi byinshi nkavuga se Hassan ko nta kintu kindi tujya tuganira niki kiri gutuma mpamagara cyane nkanga kumwitaba nkanamukupa ngiye nsanga kuri WhatsApp ya my voice no kuyifungura nanone nasanze ari this is John ndabuga se gahunda ya John irakomeje ndayumva ako nyine ni bimwe imana yari yapanze numvaga John kurushwa numva Hassan kandi ari we tumenyeranye nyine arambwira nagushaka ganshaka tuganire bikunze waza kano kanya ndi mu rugo nta hantu ndajya arongera arampamagara cyane ndavuga se ubundi kubera iki ntajyayo ndabyuka ndakaraba ndagenda bwibaze ko nagiye imvura inyagira kuva Remera kugera Kanombe sinave kuri moto ndagenda nyine ngerayo nsanga hari abandi bashuti be bari kwishimana turaganira wasanze ba girlfriend wahari wasanze adahari nta n'ikimenyetso cyagaragaraga ko wari umukobwa yego twaraho bisanzwe turi muri saro abwira uwo Hassan John ajya mu cyumba abwira Hassan ngo bwira Eva ze tuganire ndagenda nyine turaganira nganiriza ibintu byinshi twaganiye nko kuva saa mbiri za mu gitondo kugeza nka saa saba samanywa wibaze ko twahavuye dukundanye aho ngaho yatahanye girlfriend imansukorera imbere Eva no ntabanga nge nta mwese ntabwo wigize umubaza tuwa mu girlfriend wanyeretse n'injoro byagenze ko twariho tuganira na girlfriend ari guhamagara no John n'ikintu ntatekereje njye ntekereza kikansetsa ukuntu yari yaramwanditseho yarashizeho udutima n'impeta ariko njyewe ubwenge bwo guha agaciro umutima n'impeta zero ntabwo wewe wumvaga John ariwe na focusinze ahubwo kwakwibuka girlfriend ntabwo byari bigihari narebaga ukuntu turi kuganira neza twahuje yo this is John this is John ari byo nyine ndi kwita nyine turakomeza turaganira iyo temanyaje yari yagiye mu bukwe ikigaragara noneho wagahamagara wenda ashaka kumenya uko boyfriend wa meze reka reka umujama ntiyitabe noneho yamuhamagara akayubika njye sinibigira ibyo bintu ntwara cyane kubera mudu nari ndi mwenda y'ibiganiro nabwo simbi hagaciro tuhava dukundanye ikintu cyangoye si ugukundana twarasohotse mu cyumba babashuti be bari batatu bari bane bari muri saro ntabwo bari bazi ibyo turi kuganira wenda bo batekerezaga ibindi urabyumva abantu babiri bari mu cyumba tugeze muri saro twemeranyije gukunda ndibaza n'ibanga ndavuga ati aba bantu bari imbere bataza kumenya ibyo turi kuganira turasohoka nyine ibanga ari njye nawe tubyiziranyeho tugeze muri saro ndicara John nyine nk'umuntu icyo gihe byarangoye yarasohotse rwose yareza agatuza araza aransoma muri ba bantu mana we narababaye na n'ubu ngubu njya mbitekerezaho nkumva naravuze ati soba abantu bamfashe gute nje ndi umushitsi ndinjiye umuntu abo bantu ni n'ababandi twari kumwe nijoro naje baprezenta girlfriend ndi inshuti ndaje turaganira iyo araje aransomye narihanganye nyine ndataha kuko nari nemeye urukundo ndataha nyine yari afite gahunda agiyemo ubwa mu girlfriend we ari mu bukwe yamuhamagaye yanze kumwitaba yego sinzi aho yamwitabiye nyine ubwo urumva amaze kugenda yagize ukuntu abyaranje ndagenda ndataha ajya muri gahunda ze sasa nimugoroba arampamagara arambwira yari yagiye Kacyiru ahantu yakuriye arampamagara arambwira nshaka tubonane
kamwe se tubonane gute ngo nago ngo nyine ngiyabantu bemeje gukundana ngo kugira ngo urukundo ruryohe ngo bagomba kubonana bakaganira. Okay, jese muri uwo mwanya nta mafaranga nasabwaga. Nta kindi kintu nasabwaga nyine cyane. Igo noneho naratashye nganira umukobwa w'umushuti wanjye ibyo bintu arambwa ngo niko abatipe ba diaspora babikora. Ubwo ngubwo ntago ari mwe gusa ngo hari n'abandi ngo buri karitsiye afitemo abandi. Ubwo nagiye kumureba nsanga ari kumwe n'abatipe benshi bagiye kumufata ku kibuga cy'indege arampresenta ngo uyu niwe ngo new girlfriend. Nyine iyo minsi yarangoye abantu bagiye kumufata afite girlfriend ari kubereka undi bukeye ni ibintu bitaba byoroshye ubugaragara nk'aho usuzuguritse utarimo nyine ugaragara nk'umuntu utagira imico myiza ndabyihanganira gusa ariko mu minsi mbere yuko Jonas nari maze iminsi nta boyfriend mfite rimwe nicaye ndi mu cyumba hari umukobwa twabanaga boyfriend wakabyuka muhamagara amwandikira wariye ngo ino tubonane nkumva nanjye ndabikomboye avuga mana wazampaye umukunzi ariko numpa umukunzi ntuzampe wa wundi menyere uza akagenda umwe amara igihe akagenda nyine mu Rwanda urabizi ukuntu urubyiruko tuba tubayeho ntabwo biba byoroshye nasabye Imana nyine ngo Imana inkorere ibyo bitangaza kandi nabisabye bindi ku mutima ndavuga uzampe wa muntu tuzamarana igihe nibinashoboka azaba ari wa burundu rero havuga se mana waba warantegura umusore wo muri Amerika ntabwo ibyo bintu biba nanone bigatuma mbisuzugura nkavuga ati wa mugani John ni this is John nyine bizarangira nyine tutagenda turabonana tubonana nka saa kumi n'imwe turasangira nawe bashuti be noneho kumwe abantu nyine mu mufite byinshi byo kuganira twagenze ku muhanda wa Kacyiru hariya kwa Minisitiri Sorina twagenze umwanya munini dutandukana nka saa sita z'ijoro ariko dutandukana nanone wa mukobwa ari guhamagara ndamureka ariko nkumva nanjye ntangiye gufuha nyine iryo joro ndamubwira rero kuno gahunda zimeze ntago ibintu nabihoramo niba wumva wafatanye cyangwa waguma nawe nta kibazo ntarirarenga genda ubanze urangize gahunda zawe nawe teni njye uzagaruke nzakwakira nudatinda ubwo wafite uko yabigenje fayinari nyine ampitamo dusoreje ahangaha ni love story ya Eva ndetse na John tuzakomeza ku yindi pariti ya kabiri abantu nibatwangira bakatubwira bati turifuza gukomeza kumenya story y'urukundo rwa John ndetse na Eva nahangaha dusoreje kugira ngo numva umwana arimo arasepfura yego reka tukureke ujye kwita ku kibondo hanyuma reka tubwire John ngo John warakoze kumuhitamo warakoze kumukunda story yanyu ni story umuntu yakwigiramo ibintu byinshi bitewe n'ukuntu ndimo kuyumva nzi neza ko hari abantu benshi bazayigiramo amasomo akomeye niba wifuza ko tuzagaruka kureba Eva utwandikire kuri kino kiganiro tubwire uti iyo story mukomeze muyitugezeho natwe tuzaza kumureba hanyuma message yawe kuri John kugira ngo dusoze message nta yindi kintu cyambere nkunda kumubwira nuko mukunda kandi nkamukunda n'umutima wanjye wose nkanamwizera namukumbura Imana igikundindira bebe kandi igikomeza turinde nge n'umwana tuzabashe kubonana ndagukunda cyane Imana ikurinde message nziza kandi message ikomeye message irimo amarangamutima reka nkushimire cyane watitiye ugira ubwoba ndabibona ariko byibuze ubu noneho ndatekereza ko wishimye cyane wakoze nawe wakoze cyane